Amahitamo? Amahitamo nge ntabwo njyanganira n'abantu ntazi. Man, ya mubibi ya mayibiki, rwasa man. Bosi, ubu noneho twamaze kumenya aherereye kandi turamufite neza neza gutya. Nta gushidikanya, tujye guhita tumufata. Inde? Jeannette? Yego. Urimo urakeka ko Joe yaba ari papa wawe? Akaba ari we wishe mama wawe? Ariko nzaba gutya wabaye iki? Baratekereza nta kintu ufite kumbwira? Wowe urihe? Uri hehe ndakubaza uri hehe? Aho ndi hano hafi y'office. Sanga muri office. Okay, sa. Na. Abarusha kwihuta abarusha ikintu cyose maneza bakaza bamubwira ngo sorry boss ariko inacceptable ariko cyane nyamara ubishatse wakumva icyo nuko nta busobanuro bwa nyene umva babwire mugende niba mwabuze mwana mugende muzane nyina umuzanane ntamufasha bose ibyo ngutumye nubibora ntutabinzanye hano at this time ntugaruke hano kuko ntugaruke utazanye icyo ngutumye I swear to God ndakurya kumya ninjoro ariko bosi nyamara out I say out Clara? Mbe twavugana? Isura nitsa nda kwiryamira ngiye kumfita ibitotsi. Niba mwe mwarabuze utese kukujya murara mwicaye ndekanye kuryama. Kubera iki wahindutse gutyo? Ah, njyewe ni njye wahindutse. Joe wari compassionate akunda abantu. Ibyishimo by'abandi bigira icyo bimumarira. Uribwira ko ari kukimeze rero. Suko nsigaye ngeraho nibaza niba Joe ari izina ryawe nabyo bikanshanga. Calm down, sibyo. Shirijwe hasi. Icara tuvugane, sibyo. Yego ndabyemera. Maze iminsi nyine warambuze nagize akazi kenshi kandi narabize ukuntu kanera stress subize. So aka kanya excuse ibaye akazi. Akazi kagutera stress kugezaho. What? Komeza umbwire. Ntacyo. Ndumiye koko. Suko wagira ngo ntabwo wakoraga mbere. Umva ndashaka ibintu bisubira uko byari bimeze, sibyo? Ushaka ko ibintu bisubira uko byari bimeze, umakanya, sibyo? Genda bikora neza. Sawa, entretan no ndukurya buri kiriya cyuma njyewe. Ugize? Ndekura? Se wandekuye? Akubera iki mukomeza ibintu? Kuki mukomeza ibintu? Ubu ngubu ni njye wabaye ikibazo.
utabi ikibazo nitwe dukomeza ibintu bitaba wowe se nose usha ku isi yose menye yuko tutavuganye neza tutabanye neza nibusha kwerekana isi yose ko tumeze tumeranye neza none niyo twabatabanye neza nago bya bimpamvu yatuma sigano ukajya kuryama jondekura urukumbabaza nasugiye urukumbabaza Kwe kina yuko mwana hano? Chono, pifte chivazo. Uvize ngo? Ariko, ipia na vuze wabi umbishi. Na kubge ngo, zano wa mugure, changwa ni mnuta moza, uzano wa mutukura hawa. Ngo? Halo? Halo? Alo? Alo? Ntacyo bimaze wanshakaga ndi hano ndashaka kumenya aho umwana wanjye ari umwana wameze neza yahuye na se so ntugire ikibazo ahubwo ufite ikintu ushaka kandi nawe urakizi yahuye na se umwana wanjye ni njye se ni nanjye nyina kandi njye ngo narabikubwiye neza nako mfite ofete mfite ibirenze ibyo ukeneye umwana wanjye kwanza umwana wawe araza ahubwo mu gihe araba arimo kuza Nashaka kugira ngo umbwire ibintu byose uzi. Nzi kuri nde se. Nzi kuri wowe cyangwa ku muryango wawe. Byose. Ufite umwanya? Noneho ugiye gufata iminota muri uwo mwanya ufite. Ujye kunzanira umwana. Hanyuma use nkubwire byose. Ndavuze ngo byose. Ushaka kumenya kugeza ku magambo urayuteranye n'umugore wawe yego nzi byinshi cyane ariko hari wagiye kongeza kukubera umunyamabanga ntacyo wampishaga kugeza no ku buryo wabaga wariye rero nzi byose kugeza no ku byo papa wakorera mu bwihisho nzi n'impamvu uri gukora ibi byose uri kugerageza disi kugira ngo urebe ko papa yakureba akakwemera uzi icyo wakora kugira ngo ugerageze umuntu akwemere kwemera icyo wakora kugira ngo wemerwe n'umuntu ariko hari ikintu kimwe utazi ntagusa icy'umugore udafite icyo guhumba yakora sibyo so nimba ushakarira amahoro unzanire umwana wanjye ameze neza
nta kibazo na kimwe afite. Ariko bibagiwe ko mbafite mwembi. Bibagiwe. Bafite gutya. Twembi. Nushatse ko ntari busohoke hano. Ya. Ntushaka gusohoka nyine. Oya. Umva nkubwire. Ubanza warabyibagiwe. Urakora iki se? Urakora iki? Uragerageza kongera gushaka kunyica? Ushobora kugukeka yuko ufite umwana wanjye. Ariko ngiyewe. Ndagufite n'umuryango wawe. Mwese bafite mu kiganza. Urumva? So rero ibyo ndiyo kuvuga gutyo ngo wanyica ngo wajya gute nta kintu bimaze. Ahubwo ngiye kukubwira. Ngiye kuguha igihe. Ngiye kuguha amasaha aya abiri. Ujye kunzanira umwana. Bitabaye ibyo. Jo ndarahira bitabaye ibyo. Urabizi icyo nakora. Oya nako ntacyo uzi. Ntacyo uzi jo. Ukomeza kugira umunsi mwiza Mr. Jo. Nkubwiye ngo ujye amasaha aya. Nguhaye amasaha abiri.